Umuntu icyo yavuze ni cyasaba 50 icyo umuntu yavuze ni cyasaba icyo umuntu yasabye ni cyasaba koma serwa amafaranga ngo naye ntiyakoya kuni koma riri bo amafaranga abaturage bari kureba ariko ngenda hari ahaye kumora ndabamuri bari se dukomeje byacu aka kanyombya kora kingana ngende kukagurya ni nkuri cyane kanyombya ubitegereza buhaho hano Buhau. Kati gani? Urugo madorari uri he? Urugo rukomo. Eh, buretse. Ah, nyomja itundi. Taza ko imita. Wigira ikibazo wagize ukata ntewe. Yewe naje nje. Akasema kaje ugato arakajugunya. Nyomja ndamwizeye nange ni umucika. Aya na madorari. Eh, amadorari angahe? 50. Ya noti yanjye ni. Ritse se wagi wa wagi yo nikom wabanjije ukitonda ah kuna kutugira ibiwerwe nago nakwemera ngende kureba amasangira kanuye kani mwanje acanye kumasa ukwitegereza eh yini imitwe vuga ati nje no mugisha vuga ati nje no mugisha mugisha wandi vuga ati amafaranga nasabye yini amafaranga nasabye vuga ati nje no mugisha ariko ndasika bibiri Vuga ati nje no mugisha. Ni umugisha. Kuraho. Fataho. Fataho gutyo. Buretse komeza ufate gutyo. Bibiri byanyu ngibi. Buretse. Uranasenga burya. Buretse. Habanje ikiri hejuru ni iki? Ni idolari. Buretse se buretse wowe. Iki icya mbere wasabye iki? Wasabye idolari nini? Wasabye amadolari? 50. Wabonye? Mbo za note za sengisa akira. Is that saying is that bibiri wanditse buretse is that bibiri kanyombya y'inyaya is that bibiri zigyungo wasizemo urukwitegereza neza kanyombya urukwitegereza ari mende kanyombya dore nta kindi kindi dore byose ni inyungu kanyombya urukwitegereza je nago mafata the things azimereza hasha kanyombya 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 Tatale kuri banki. Nyamara ngoro n'uneza ari kugereka ku nyaya. Ari mabuye ari wa mwana bi. Ndahari. Kanyo. Nabaze itero bandi wenda. Eseri eri. Mazera ta kwari amafaranga mazima. Yama icyo kintu. Ni mazima torengi. Ni mazima. Gusa. Oya nabya danje wote gize. Kanyo ndafaji. Kanyo ndagikure. Nazimu. Kwa komaro je Eric. Kandi ruvuze. Byahindutse byose. Kanyo mbye twagiye tujye kubanza tuganire. Wabanje kwemera mbere nande. Duhumugisha. Duhumugisha. Ni wewe. Jewe ni ibintu mandi gukora gucya ni ibintu security security ha sexa zo muzimereze hano tagupfuza impano y'Imana wajanye amasano y'Imana mfasimereza mano kamwe none se simbikoze zo shaka kuba yomari nani ariko simbikoze ure Ndiko zure. Aya.
aya makarite siko yazanye nkore ibindi se yaturoga nkore ibindi nkore ibindi nkore ikindi bo nkore ibindi ndashaka kujya ngo babirebe n'abaturage babe bo reka nkore ibindi ninde ufite amabuye shakira amabuye azana amabuye anaho nta abantu bari kuyatuma no mamuye amabuye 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 n'umuntu batoya atuze n'amabuye oya nere tutabomora oya wareka nkore genge kona amabuye sore kana amabuye pakwa nje kumira amabuye umva nje kumira amabuye aguhinguke munda genge kumira amabuye fata ya amabuye zana fata n'amabuye angaye yarambikirana Baje kuganira nangwa ni kugari ko meza kanyom tukamunyomoya amakati nani ikarita isiba binyiri iyo hari ikarita bishinzwe guhana kuri no bose iyo hazira ko nti eh ntore ariko hari ikarita ikura hihi hari ikarita ikura hihi neye ngeye muzizane muzizane ngo wezana hano zana niyo hano Is the character who is it? Have you been to Korea? You are Kuzibon.
izi karita turi kuzireba nazibonye iri wayinesha yego ubitegereze neza uzihanagu njego iyi karita urahibi ibi ngibi uri kubyitegereza kandi uri kubibona tibiriho bose ntago ureba niko ushora we je niba mufite ibibazo byo kamera kanyange ari kubireba je yarari kumbaza niba ndi kureba we ko nashobora kureba kamera cyangwa mbyihure we ko mira ikarita zose nduzizi kanyombe kanyombe wabibonye wowe nareke mbanze mukorera ibyo mukorera itegereze namwe wowe wabibonye si ikarita ntiwazibonye singizi se uri kuzireba se zirimo ziragaragara ariko mwashyikitse uri kamera biri kugaragara ngiye gushyira yikure hi fatisi wowe ibintu by'ubuzi byo nkoresha byanjye witonde ugusiba ibintu ukeneye nyo uri kubibona warebye Warren. Oya ho mu. Kanyombe. Byose ni bivuye. Byose ni bivuye. Kanyombe. Uno nje mbisugende. Subiraho. Subiraho. Uno we cyane bya kane rugo wabo. Haraka ngaka. Wowe hari kindura ura ushaka? Yego na amadorari 50. Ya amadorari se n'amadorari. Ya amadorari 50. Amadorari ndagava mu rukwapa. Bisaba urukoma ndani urukoma hariya wowe. Wewe nje ndani urukoma shaba amafaranga. Ndani urukoma. Ejeza yo telefone bari iri gusona. Telefone nta kibazo. Ushire muri silanti. Eh nta ndugiye kibazo. Ndani urukoma zano urukoma hano sha. Ndani urukoma. Kandi nakanuye. Wowe reba ntacyo guhisha. Ndani urukoma. Abantu ruya ngo bita ngo ni kajwi kajwi nyabakize. Abajya ariko bamvugaho nje waranze kaka yora kwenda wowe reka mbanze nkore ibyo ngoro urukwitegereza uko mubizi urusura ukoma eh uvuza amadorari angahe 50 wowe uvuze 50 yanjye ni bibi wowe witegereze eh iyandikireho hano iyandikireho mubare turahijana wangu n'umwe azikwandika se umuntu cyo yavuze ni cyasaba 50 icyo umuntu yavuze ni cyasaba icyo umuntu yasabye ni cyasaba ariko yewe Como hacer va amafaranga? Bona yene cyakoreya kuni koma riri bo amafaranga. Abaturage bari kureba. Ariko ngenda hari yo kugoreho. Ahaye kumora ndabamuri. Bari se dukomeje byacu. Aka kanyombya kore kingani. Kandi kukagurya ni nkuri cyane. Kanyombya kwitegereza. Buhaho hano. Buhaho. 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 Aka kingani. Urwo amadorari rurihe? Ngurwo rukomo. Eh buretse. Nyomja itonde. Sasa ko imita. Wigira ikibazo wagize ukata ntewe. Yewe na jinji. Akasema kaje ugato arakajugunya. Nyomja ndamwizeye nange ni umucika. Aya ni amadorari. Eh, amadorari angahe? 50. Ya noti yanjye ni. Sibabikirinda. Ritse se wagi wabaje. Ni kiba iyo ni kom. Wabaje ukitonda nyomja. Ah, kuna kutugira ibiwerwe nago nakwemera nge ndi kureba amasangira kamwe. Kani. Mwanzo atanye kumasa. Ukitegereza. Eh. Yini imitwe. Vuga ati nje no mugisha. Vuga ati nje no mugisha. Mugisha wandi. Vuga ati amafaranga nasabye. Yini amafaranga nasabye. Vuga ati nje no mugisha. Ariko kandi asika bibiri. Vuga ati nje no mugisha. Ni mugisha. Kuraho. Fataho. Fataho gutyo. Buretse komeza ufate gutyo. Bibiri byanyu ngiye. Buretse uranasenga burya Buretse habanje ikiri hejuru n'iki ni idolari buretse wowe iki cyambere wasabye iki wasabye idolari nini wasabye amadolari 50 wabonye mbo za note za sengisa akira iza sengisa za bibiri wanditse buretse iza bibiri urazi iza bibiri zigyumbo wasizemo urukwitegereza neza Kanyombye urukwitegereza ari mende kafe kanyombye dore nta kindi kindi dore byose ni inyungu kanyombye urukwitegereza je nago mafaranga the things azimereza hasha kanyombye kanyombye eh sakiri Tatale kuri banki.
Ndahari Kanyombya twagiye tugiye kubanza tuganire wabanje kwemera mbere nande duhumugisha Aya makavite ziko yaza nkora ibindi se yaturoga nkora ibindi nkora ibindi nkora ikindi bo nkora ibindi ndashaka kugira ngo babirebe n'abaturage babirebe bo reka nkora ibindi ninde ufite amabuye shakira amabuye aza n'amabuye anaho ngo abantu bari kuyatuma no amabuye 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 n'umuntu batoya oya ngiye kumira amabuye munda Genge kumira mabuye fata ya mabuye zana na mabuye ngayo yarambikirana Sindi kibazo ngewe umva se ntagumba nje hano kugira ngo wowe ngewe nakubwiye ati none aho bure wongere ugaruke ari gupfa byingana wabirya babura kanyo bakuburije ndabyembeye ngwereka ibindi wowe naje hano kureba uzi kwa bumeze nka karakajwe kaba karindagira iyo kare kaka wewe we kirwa nsohora ibintu ngo dore dore urinze amahero kariye uretse nzaka cyo nzamukora okay kuri kigaye kindi uretse nje amaze kwemera kanya nakoza nyo wemera kindi ndakemera kanyo dora yo nani ashiye cyo nagura cyeme uri kize kindi mbo umva niri ufite amakarita ngaya aya nenga reka naye ngaya dushake tuyihure ya makarita ari hehe muzana ndi makarita pachi yuzuye na muntu yafite hano
nafata ibindi bitari amakarita. Nose ko bikabikuva mu bantu muziranye. Oya. Aho byava. Ani bari kubikorera imbe. Aho byava hose ntago bitureye. Izindi karita ziri. Ikarita isiba bino bi. Hari ikarita ishinzwe guhanagura bino byose. What is it?